wacu uri kubona ukuntu aba yitwara. Mwiriwe. Mwiriwe neza Keza mwana wa. Mama, uyu munsi mfite abashyitsi kandi bagiye Abakobwa na ba nyina koko. Abashyitsi ni abari abana na nyina ariko. Urababona? Aha. Niko se mukobwa wanjye ngo ngwiki. Mfite abashyitsi kandi ku kanya bagiye kuza. Abashyitsi? Utari wabitubwiye? Nanjye birantunguye ariko nta kibazo. Nzi ko muri bwishime. Kose ko ndi kubasiga mwa bintu. Sinaga se G. Ni imisozi yawe nta n'ikindi. G harobora. Umuntu yakarobora. Aka kantu gafite ubwiso nk'akanyweye ibinyomoro. Komeza ariko. Wumvise ukuntu gasura. Umva umusaza gabanya igati cyangwa itugu. Turakarobora. Reka mbereke tugende. Uranyumvira G bantu. Igati bizana. Kose reka nkwereke wakintu. Reba nkawe umukobwa tugiye gusura. Ni navonge namubonye. Ndahita ngira ukuntu ubitegeke birikumvikana ki? Reba reba stempa mba nazanye. Umva se iki kinyejana turimo. Reba reba umva. Wallahi bikina wallahi. Ako nitugera dutangire ako turatera iye ndirimbo. Nicyo gituma hano ariho numva nshaka kuguma. Reka nibyinire sha. Mwana rwose. Nta kibazo reka baze tubarebe abo bashyitsi bawe. Baze tubarebe. Kose baretse kunsura kano kajama karasura ariko twinjira mwana. Bahejeje my man. Akose nk'izo ngendo zawe uretse gusura ubundi hari n'ikindi uzi. Reba nk'iki ngiki kigenda nk'ikirwaye ibinyoro. Baje. Igisisto. Cyana wawe. Dutewe n'abazimu n'ukuri ubundi wa nabahehe ko. Kiriwa nzenza kiriwa yaya katika igombe. Oya umva. Mucicika aho ngaho ntabwo aho ngaho ntabwo muri mba ntabwo ngaho. Ako se reka mpere. Mwe mwitonze Keza. Keza. Ikimeli. Aba ni bo bashyitsi wari wambwiye uri buze. Ni igisaza, ni igikecuru, ni igikecuru. Turebere. Ni igikecuru. Bimeze aha none tugeze ano magu tuvari no mitebe mwaragushije mwaragushije. Yego nkuru ya Ako se reka mbabwire ikimere, reka mbabwire. Mwatuje tukaba impano. Hari impano tuzanye. Muzanye impano. Okay, mutuze mwebwe mwicare tubereke impano. Cyangwa mwicare wantu tubereke impano. Nkanjye rero tigo sinjya ninzamo. Ntujye wisondeka. Ako se reka tumanze dukore vatikomen dupfuje tubaremere tumanze tubaririmbire. Kiriwa nzenza kiriwa yaya katika rigombe. Iki mama, iki mama, are you ready? Are you ready? Gift. Umva ibi ni ibiki muzanye hano muri tubaremera imizigo. Uyiweke mu kantu.